Nigeze kumva amakuru avuga ko Ellen White yakoreshaga amagambo y'abandi rwihishwa mu gukora zimwe mu nyandiko ze. Ndabinginze ngo mumbwire, ninde watanze ibi birego? Mbese uko kwiba inyandiko bivuga ko kwabaye ryari? Kandi mu kihe gitabo cyangwa ibitabo? Mbese ni ikihe gice cyo muri ibyo bitabo bivugwa kirimo gukoporora cyangwa ikindi kintu gifitanye isano no kwiba inyandiko z'abandi? Mbaye ikaze muri iki kiganiro. Mbashimiye ko mukomeje gukurikira ibiganiro bya Tawaza TV. Njye ndi Baysara. Ahagana mu gihe mu 1980, umugabo w'umudivantisti witwa Warren Treyer yatangiye kurega Ellen White akomeje, aho yavugaga ko ubutumwa bwe yabukuraga mu bitabo byanditswe n'abandi aho kubukura ku Mana, kandi uko inyandiko ze uko zakabaye arizo yebye mu by'abandi banditse hanyuma akazitize. Treyer yanditse igitabo kigaragaza mu buryo bwimbitse ibirego bye yifashishije amagambo akakaye. Ibinyamakuru by'itorero nka Adventist Review na Ministry byavuze ku ngingo zifitanye isano n'ibi bintu mu gice kinini cyo mu myaka y'1980. Ikiyongereyeho, kuko n'ubundi ushobora kubitekereza, abarinzi b'inyandiko za Ellen White bateguye inyandiko kuri ibi bintu. Mbese Ellen White yigeze na rimwe akoresha amagambo y'undi muntu mu nyandiko ze atagaragaje aho yayakuye? Yego, yarabikoze. Hano ku biro byacu dufite ibitabo twakusanyije, kandi muri ibyo bitabo twagiye dushyira ikimenyetso ku magambo yose, ayo bamwe bagaragaje ndetse natwe ubwacu twasanze ko afitanye guhura kugaragara n'ayandi magambo yo mu zindi nyandiko yabashaga kubona hafi ye. Igihe kimwe Warren Treyer yavuze ko 90% by'inyandiko ze ari nzibano. Ibi ni ugukabya kandi ni ukugaragaza nabi umurimo wa Ellen White. Nta gipimo gifatika cy'ibintu cyakwegera na gato iri janisha. Inteko nkuru rusange yasabye Dr. Fred Veltman, hanyuma isaba uhagarariye icyiciro cy'iyobokamana kuri Koleji ya Pacific Union gukora inyigo y'igitabo cy'uwifuzwa ibihe byose, kugira ngo bagenzurane ubushishozi ingano y'isano nyakuri gishobora kuba gifitanye n'ibitabo byakibanjirije gucapwa. Dr. Veltman yahisemo ibice 15 ntacyo agendeyeho kugira ngo inyigo ibashe kugenzurwa mu buryo bworoshye. Nubwo bimeze bityo, we n'abamufashaga bakeya byabatwaye imyaka itari mike kugira ngo bakore uwo murimo. Dr. Veltman yagaragaje ibyiciro bigera kuri 7 by'isano ishoboka, guhera ku byakure cyane ukageza ku guhuza kw'ijambo kurindi. Ntabwo nibuka yuko yaba yarabonye na gato ibisa nk'ibyo twabonye hejuru. Icyakora yabonye amasubi ahuje ubusobanuro, nyamara ataranditswe kimwe, ndetse abona n'andi masubi ahuriye kuri bike. Uko yaba ahuriye kuri bike kose, uko yaba agirwaho impaka kose, kugira ngo inyigo ye ibe yuzuye yahisemo kuyishyiramo. Yaje gusanga hafi 30% y'ibyo yasuzumiweho ari byo byahuzaga ku rugero ruto cyangwa runini n'inyandiko za Ellen White yaba yarifashishije. Ahari uguhuza mu buryo bugaragara, ntabwo dukwiye rwose gushidikanya ko Madamu White yakoresheje inyandiko z'abandi. Aho bihuje bike cyane, guhamya ko yatiye amagambo y'abandi byagorana kubihamya. Kuri byo nahitamo kutagira icyo mbivugaho. Mbese ibi byose bishatse kuvuga iki? Mbese Ellen White yari umutubuzi ugerageza gushuka abantu kubwo gukoresha inyandiko z'abandi hanyuma akazitize? Oya, ntabwo ari uko mbyizera. Muri Review and Herald no muri Signs of Times yarangiye igitabo cyitwa The Life and Epistles of St. Paul, cyanditswe na Con Bell afatanyije na Hosson. Icyo yifashishije mu kwandika igitabo cye cyitwa Sketches from the Life of Paul cyagombaga gucapwa mu mwaka wakurikiragaho. Ibi ntabwo ari imyitwarire y'umuntu uri kugerageza guhisha igikorwa kibi. Ibirenze kuri ibyo ni uko yabivuzeho yeruye mu ijambo ry'ibanze ry'igitabo cy'intambara ikomeye yuko yakoresheje inyandiko z'abandi. Rimwe na rimwe ntiyerekana aho zavuye, ariko kandi yavuze n'impamvu. Hano hari amagambo yabivuzeho aboneka kuri page 14. Ibi bintu bikomeye byabayeho mu iterambere ry'ubugorozi bw'itorero bwabaye mu bihe byahise n'ibintu bigize amateka, bizwi kandi byemerwa ku isi yose n'abaprotestanti. Ni ukuri kutabasha kugira uguhinyura. Ayo mateka nayanditse mu magambo avunaguye nkurikije uko iki gitabo kingana, ndetse n'incamake igusha ku ngingo igomba kubahirizwa. Maze ibyo bintu mbikusanyiriza hamwe no mu mpapuro nkeya nabonaga ko zijyanye no gusobanukirwa uburyo nyakuri bigomba gukoreshwamo. Ahantu hamwe na hamwe aho umwanditsi w'amateka yagiye akusanya ibyabaye kugira ngo abitange mu ncamake kandi abivuge mu magambo yumvikana, cyangwa yagiye afata ubusobanuro burambuye akavuga mu ncamake iboneye amagambo ye yasubiwemo nk'uko yayivugiye. Ariko hamwe na hamwe ntabwo umwanditsi yavuzwe, kuko icyatumye ayo magambo ashyirwa muri iki gitabo atari ukwerekana uwayanditse,
ahubwo ni ukubera ko amagambo ye asobanura neza iyo ngingo iri kuvugwaho. Mu kuvuga amateka n'ibitekerezo by'abakomeje umurimo w'ubugorozi, iki gihe cyacu hakoreshejwe ubwo buryo bwavuzwe haruguru ku nyandiko zabo. Icyo Madamu White yahaga agaciro ni ugutuma ubusobanuro bwumvikana. Iyo abandi babaga barasobanuye neza ibyo ashaka kuvuga, yumvaga afite umudendezo wo gukoresha amagambo yabo adatanze ahaboneka mu gihe yabaga adashaka kugaragaza umwanditsi wundi nk'aho ari we w'ibanze. Abasomyi benshi b'Abadivantiste babashije gusoma byimbitse, bagasoma ubusobanuro bwa Bibiliya bwo mu kinyejana cya 19. Bageze ku mwanzuro w'uko byari umuco umenyerewe mu gihe cya Ellen White ndetse na mbere yawo. Abasobanuzi batiranaga amagambo cyane kandi akenshi ntibigeraga bagaragaza aho yakubye. Mu ngingo yanditse mu kinyamakuru cy'umurimo, yavuze ibyo yabonye ku nyigo yakozwe ku gitabo cy'Uwifuza ibihe byose. Mbere y'igihe cya Madamu White, John Wells yakurikijeho uwo muco. Mfite ibyo yavuze. Aho yavuze ko ubwo yatangiraga kwandika no kubwiriza, yabonye ko yari gukenera kwerekana aho yakuye amagambo yose yavuzwe n'undi muntu. Nyamara nyuma yavuze ko amaherezo yahisemo kuterekana na hamwe kubera ko byarogoyaga igitekerezo yabaga ashaka gutanga, kandi nta nubwo buri gihe yari kuba yizeye ko yagaragaje mu buryo bwiza inkomoko ya buri ngingo imeze ityo. Madamu White yakuriye mu mugenzo w'Abadivantisti, ahari imyumvire ya Wells yari ikintu cyamugiyemo kuva kera. Muri buri gikorwa cyose, dushobora kuvuga ko ibyo Madamu White yakoze bitari bihabanye n'amategeko yo mu gihe cye, kandi yagaragaje ko yabikoraga n'icyabimuteraga mu ijambo ry'ibanze ryo mu gitabo cy'intambara ikomeye. Mbese byaba ari ubujura? Icyiciro gishinzwe iby'amategeko mu nteko nkuru rusange cyishyuye umunyamategeko w'inzobere mu bijyanye n'inyandiko zujuje ibisabwa, kugira ngo asuzumwe inyandiko za Madamu White n'ibirego byari biri kugenda bimushinzwe. Nyuma y'uko uwo munyamategeko amara amasaha 300 kuri ako kazi, yatangaje ko nta kibazo yabonyemo. Ramik yavuze ko yari kunezezwa no kuburanira Madamu White mu rukiko kuri ibi bintu. Nta nubwo bivuze ko byari biteganyijwe, ahubwo nuko yumvaga yatsinda bitamugoye. Iyi nyandiko ni ibazwa ryakozwe n'itsinda rigenzura iby'Abadivantiste ry'umunyamategeko Vincent Lamick, ariwe ukorana na Dill Lamick ndetse na White, inararibonye mu ipatante ndetse n'ubujura bw'inyandiko. Iyi nyandiko ndetse n'izindi nyandiko eshatu zivuga kuri insanganyamatsiko zongeye gucepwa mu gatabo kitwa Mbese Ellen G. White yibaga inyandiko z'abandi, kaboneka ku rubuga rw'abarinzi b'inyandiko za Ellen G. White. Mbashimiye ko mukomeje gukurikira ibiganiro bya Tawaza TV. Gendo ibe isaje.